abantu bo muri APR public relations bagakwiriye kujya guhabwa amahugurwa muri MINADEF ntabwo ariko batazi gutangaza ntabwo batazi gutangaza muri MINADEF ni ingingo ikomeye ariko hari ikintu kazungu yavuze ariko ingingo ya Claude muyumve iyo ngingo numva let me clear my point je ntabwo nyemera Mwaleze gato. Habwe jembe katanza tukumbe kwizi. Ora tangi yawe na chibos. Chende mandavuga. Na hiki chote chumba ya majimbe. Guwabga. Mwaleze gato. Guwabga amaoguru wa mnimi na def. Nuhuangwa na abugaru kwa. Mwa. Ibyo bakora batabizi. So kubusho wa chizibu kwa ushidi kanyo. Ahubugo. Nukwigisha iyo communication. Yacu ibidafungwe. Nago. Communication mina def na giri open. Nagari ngu. Nagari ngu kujanyine kuri website ya. Ya Rwanda Revenue Authority. Ngumenye. Ngumusoro imbere mu gihugu bigenda gutya na gutya na gutya. IBM. Iyo communication yacu. Ibihari ariko idafungwe cyane. Mu bigenza mute. Niho hantu hambere hakozwe makosa menshi cyane. Muri ruhago. Urugero. Iyo communication yacu yari. Iyo communication itari. Very open to everyone. To begin the good communicating, abo bireba. Urimo nabyumva. Like when na habaje kwa appointing a CDS, like when his excellency arabantu runaka ya haye promotion ibintu nk'ibyo bikorwa bite? Bikorwa bite? Ibyo ni by'umuturage cyane. Ni by'umuturage cyane. Muri ape. Ariko nakubwira ngo wenda ngo akanya ngo inasho ngo hagiye wenda kuba ngo wenda ngo intuza wenda tuvuge ngo training y'abasirikare wenda basha binji ibyo wenda ntibabikora. Ariko iyo bakeneye wenda abasirikare bakubwira ngo RDF rashaka kurokrita umuntu Guaravuga ngo kazungu ngo ntakora ngo kazungu ngo ntakinakora. Guaromoze mu yapere wabaje ati se ni kimwe amuhaye gukora ntiye gikora. Je mungiye ngo twamwemereye kuvuga ntiye bivuga. Ubaze ko ari giye kazungu nawe yumviraga makuru muri plateau yicayeho mu kiganiro. Ya aperi kandi ari umuvugizi wayo. Unyumvira icyo kintu. Ndakino no bagatungurwa bikano mubabaza ati se ni gute umuntu amenye makuru y'ikipe mbere yo muvugizi akayatangaza jewe ntaya kintu cyo communication department APR bayikore baongera mamara sinzi ko bizagenda ariko hagomba kongerwamo amara ntagari muri ni neri ke stade ntagari handi na handi ariko reka ngumbwire urumva ngumbwire Lorenzo na handi hose Lorenzo aperi niyo mboni ya championnat y'u Rwanda niwe wagakwiriye gutanga ritme ni nkuko bavuga nyine umunyeshuri wa mbere w'umuherite niwe nimero ya mbere rero tubona ibyo biramutse bikosotse n'abandi bafatira urugero cyakora niyo mpamvu bavuga bati abanyamahanga turabagaruye n'abandi bahita bajya ku isoko bakirukanka bajya kugura right ni utanga ritme n'uzo rya ngo dutangire urugero kuri yereka babwire ibintu bituma nk'ikipe kimwe nange itatanga amakuru aperi niyo mbo ikipe byose ubundi bituruka ku buryo ba pointinga umuntu siritu nk'abantu bakora muri communication aya makipe ayifata nk'ari umwanya muto mwa donc position impoya itagira icyo yica n'iki kiza bakazamuramo nk'umwana n'amakipe menshi niko ameze bakazamuramo nk'umwana bashaka guha opportunity yo kugira icyabona imibereho utoba tafata nk'umwanya nyine uri professional muzima niyo mpamvu ntago wabize akenshi ubushobozi bwabo abantu ba communication nawe mu rushinzwe communication nka Tony iyo agiye gutangaza ikintu cy'apere niyo aba ari rezilita arabaza donc ntabwo afite confidence ntabwo yumva nk'umu pro wa media communication ikintu cyose yo utangaza na rezilita kuko twatsinze biri kimwe twatsinzwe biri kimwe yo batse ntabwo ajya tapa postinga rezilita postinga line up gusa like akeneye kugira ngo abanza baze chairman cyangwa SG ngo aya makuru tuyatangaza could you believe it ama foto bita bita ariko na order equipe ne oya niko bigenda ni order na order postinga rezilita muri equipe ni ikintu cyo kupira amaguru ntabwo ari igisirikare n'ekipe y'umupira w'amaguru for God's sake n'ekipe y'umupira w'amaguru ntabwo ari military order
ahantu bihuriye ko oya uri media officer cy'ikigo posting resili Lorenzo bina bana nya mpamvu rero we niyo mpamvu rero zakora muri abi oya na buri cyaraka uhuzi bina bahura uhuzi bina posting ibintu byose tekereza ko byoroshye ariko yaje mu mwanya wa Tony posting resili akoma byigisirikare n'ubizi reka byigisirikare gari n'ukaza asa nyumva neza n'ari ko point ya Lorenzo wabana Tobi urusha kumenya ibintu byaya my equipe arabantu bashatse kuvuga wa pen ngo tugurenga bakinye ngo abanyamahanga barahikusanya y'umusanga amafaranga si kintu kiza oya access si kintu kiza abataramu rwose bayikunda afite n'ubushobozi barabati twegeranya amafaranga iyi equipe imaze igigarikwa nicyagende yarayite igitego ati turewe ikintu twayiguraho nk'abakinyi nka babiri Si kintu kiza Lorenzo, si kintu kiza. Ibyo nta buriye no gupostinga resita. Banzu nyumva ari. Habihuri. Ako anyumvise kumva point ya resita, upostinga updates ikipe n'amafoto. Nuri muvuge wenyine rero utumvise. Point za military orders. Habihuri. Nuri muvuge. Ujya guza ibintu dahura. Ari police, urimo uravuga police. Ndasengiye kuvuga. Ndavuga updates za ikipe. Amafoto y'imyitozo. Imwe mu gisirikare nakora niyo mpamvu tutakora muri APR. Habari mu gisirikare. L'équipe au plus. Ni gisirikare mu prévance gisirikare. Il faut armée patriotique Rwanda. L'équipe ya gisirikare. Bitahurira ni ya urayobora. Nyine kwiyobora se nge. None se kucyoborwa n'abasirikare. Ni umuyobozi. Cyo cyo kwiyobora. Abataramu bakusanyije amafaranga. Reka dutumeke. Reka dutumeke. Ndaje mubwira uko byagenze. Ha nta nta bihuriye rwose. Aha. Wakini imikino itandukanye ndetse utsinda ibitego ariko se wari watsinda igitego kikaguhindura ubuzima bwawe ako kanya ukitwa miliyoneri hamwe n'igitego roto ibi birashoboka Gura tike ku mafaranga 300 gusa ukanza kanyenyeri kabiri kane zero urwego cyangwa usure wa eshatu akadomo inzo ziroto akadomo rwa cyangwa wegera mu agent wa inzo ziroto maze utsinde igitego cy'umunsi wegukana kayabo kabarirwa mu mamiliyoni witinda basketball Rwanda rukaba rwabashije gutsinda Angola mutoza Patrick akaba yaravuga ko bafite icyizere cyuko ikipe bashobora kuba bayisezerera angira ngo Axel cyabaye kuri uyu mugoroba nuko u Rwanda bisa nkaho bitunguranye yeah batunguye abantu rutsinda Angola muri karta ya kane kuko karta eshatu za mbere zarangiye Angola irusha u Rwanda amanota abiri ariko biza kurangira ngiye mu kinyonyo cy'amanota icumi muri karta ya kane bigizwemo uruhare na shobozwa byose za Jacques Wilson ya ngira ngo ni ikintu cyiza ubona ko banakosoye technical staff yakosoye muri rusange n'imikino myinshi ndere yabanje wasangaga u Rwanda rugeze nko kuri karta ya gatatu ruyoboye ariko ugasanga karta ya kane match irihirangira ugasanga bavuye
inyuma barabatsinze bagatakaza umukino urabona ruko hari amasomo mu byukuri bize bagerageza gukosora gutsinda ngora nk'igihugu gifatwa nk'icyambere muri basket muri Afrika ukayitsindira mu rugo ni ikintu cyo kwishimira cyane cyobazwa byose n'umukiza Jean-Jacques Bissolero nko kwabivugaga niwe wabaye mukinyi w'umukino nico umuntu yavuga ko yatsinze amanota 22 hanyuma akora rebounds 9 hanyuma yiba ibyo bita steals ibi mipiri 6 kwa kuno umuntu adversaire abadunda bari muri offensive ashaka wena nko kureba buryo babona inota akaho umupopura kawiba akawutwara yibyeshe 6 hanyuma atangana assist no kuvuga ngo ni mipiri 3 yavuyemo amanota niyo gwitwaye neza cyane uyu munsi rero abavandimwe baraza gukina n'ikipe y'igihugu ya Côte d'Ivoire mu mikino ya kimwe cya kabiri kabisa akaba rero ari ibyo kwishimira kuri bano bavandimwe bari mu gihugu cyangura katuze turebe isaha yirizira samoya ni match yo kurebwa amavu u Rwanda rwaze gukina ni match yo kurebwa rwose Côte d'Ivoire na cyo ni igihugu gikomeye cyane usanga hari muri Afrika borengera zo bari abasore bafite taye mu byukuri bari bareba bahanga bafite amakademi akomeye bafite abatoza bakomeye nokoza kureba rero ndibaza ko uku gutsinda ngo bakayitsindira mu rugo ari ibintu byishobora kuba bya boostinze morale y'abakinnyi no kuri Côte d'Ivoire bintu tanga kizere Côte d'Ivoire batanga kizere ngirango na i Maroc yageze muri kimwe cya kabiri bisko yaratsinze u Rwanda harimo difference y'inota rimwe gusa byumvikana ko u Rwanda rwagiye ruri prepared ku buryo na Côte d'Ivoire nanjye ifite kizere cyuko dushobora kwa ya kuri final ubwo rero n'abatarageje imyaka 16 nabari muri twara neza nabo batsindiraga Tunisia mu rugo ni kintu cyiza Tunisia ni yakiri eh munabo muri mu gikombe cya Afrika cyabatarageje imyaka 16 nuko gahunda zimeze muri basketball muri rusange hanyuma birumvikana detect tunyarwa twigira ku mugabane w'uburayi muri minota 10 mbonyere sport itangaje mu buryo bwa official imyitozo isakenda ngo ni president wa Yesu Jean Fidel uza gutangiza imyitozo ya Rio Sport ku mugaragaro isakenda zuzuye mu nzove bari barabwira abafana ko kwinjira ari 1000 hasigaye hose ndetse n'ibihumbi 2 muri VIP wow bwo rero abafana President Jean Fidel arafata umupira hagati mu kibuga ukikinge abatangije imyitozo ku mugaragaro Rio Sport atoza buzuye donc itagize imyitozo koca mukuru koca mukuru wa Rio Sport we amakuru tufite nuko azaza azaza cy'umweru gitaha naye nabikubwiye ariko azaza cy'umweru gitaha ni arakoresha yari amutoza yari gahunda ye yari kwa gatandatu ninjoro nibyo azaza cy'umweru aracyari Dubai mu biruhuko yego nibyo kabisa ari Dubai mu biruhuko azaza cy'umweru gitaha araza kwa promotora wagirije agira donc bamugaragaza ntuza yibayigaragaza ifoto ye direct wabonye ko bafashe ifoto isanzwe bandikaho nyine nka kantu ka flyer ariko nta mwenda twabonye abageza mu Rwanda abantu ikintu kitwa vacances ikiruhuko ni ikintu bahagaciro cyane ebe no kumbwira ngo pressure ngo ngwe nusinye ngwirukanka we arakubwira ati nyeme minsi mfite ya Dubai ndi kuruhuka ntirarangira buretse tuzavunana nshoro ibintu byo kwiyahura abantu baturitse ubwoko bari abavandimwe ntibabigira minsi yagenye Alexandre ati niba ari minsi ye 30 yagenze nzahuka kwezi umuntu ni wabonetse akazi n'igicibiro umutoza mukuru hari n'imyitozo burya hari ibintu basaba ikintu kitwa ikiruhuko hari ibyo agomba gukora biro official n'iki minitani ba official ariko nta kumya turugaje nsanga mu mugi saa 5 na 20 niyo rwa moto rwanda muri kaburimbo nabandi tugende nyine ndabivuka nusha kugonga abantu ayo ni amaraso ya gisore niyo mpamvu oya bafite ukuntu bo oya bo dore twabishyo tutagira bo bakorera kuri gahunda ni gahunda niba ari iminsi 30 yo kuruhuka ni kuruhuka okay rero mwashimye ntari ibi muri ke nduhuke nzaza Aba yaravuze ati ngewe urugero we nafite ibihumbi byanjye 20 by'idolari nzatembera nzajya aha nzajya aha bizagenda gutya nzasura babizagenda gutya byose biri ku murongo uzarebe nawe yararanye uzarebe bano bera abantu b'abanyaburayi cyangwa abantu bo mu bibiri byo bigo byo hakurya iyo bari muri boate bagiye kubyina bakabyinira uzasanga iyo twiceye ku ruhande tubareba muri kongo abantu ngo ko babyina ibintu bidahuye ngo n'indirimbiri ngo ko bameze ngo nk'abasazi wowe hari ntago wabaje muri concours de danse nta manota batanga wowe kwitamo reggae ukabona bari kubyina techno wakwitamo izuko ukabona bari kubyina slow urumva ibyo nupfa ngo nuko kuruhura ubwonko ngo amapapa ukajya kwivunagura ngo urakubita ngo umuntu bigezweho ibyo ngibyo ni bya bintu by'abatinde
Lorenzo. Ejo nasohotse hano mvuye mu ifirimbi takano kumunaniro ibo ngwirirana nshaka inkweto ngo nambare abantu bazi ko yo turimo hano cyo twambaye birenge bwo twambaye birenge hano cyarimo hano it's very clean kuri tennis scrub wahakoresheje imbaraga z'umurengera wagombaga kunanirwa eh wa ndimo ndeba nabi cyane kabisa ariko nuko bona masi yabaye bro keep quiet Imyitozo y'ekipe yari ya sport umutoza wumva ukuntu professionally yabwiye rwaka imyitozo agomba gukora ubwo bw'imyitozo agomba gukora yaravuze ati niba bakiza ubanze ubakoresha ibi ubakoresha ibi ubakoresha amuha session n'iz'imyitozo igihe cyose azaba adahari aba pro bro bamugana umuntu yahembwa inoti ya miliyoni 5 na 500 ahubwo ziranarimbu ni nk'esheshatu ibumbi 5500 muri amino 6600 ntabwo naya korera musa gukora inoti ya desa reka dore rigeze ku cyatatu uyu munsi nenge ko uvuga ku indi update gatoya cyane muri muri ya nama yabaye ejo nyine ya bica bashyira ari amatsinda cyo komeka cyose byo twabivuze barongeye batora n'abayobozi bagomba guhagarara umupira mu muri mu mazone mwarabibonye mwarabibonye kuko iyi nama murabizi yari yobowe na Dr. Patrice Motsepe urumva ari kumwe na perezida wa FIFA Gianni Infantino hari kandi ubwo urumva bari bahawe ikaze na perezida w'igihugu cya Cote d'Ivoire son excellence Alassane Ouattara hari vice president Yemoko Mailet Kone ndetse na premier ministre Patrick Achi bose bari ya Abidjan hanyuma rero ti abo bavandimwe bagiye bo batorwa bimeze bite ubwo ni tuvuga amazone byumvikane ninde bossi wa Sekafa ninde bossi wa Kosafa ibintu nk'ibyo ngibyo kugira ngo abantu akwafanirwe ivanga wenda vuga nyine ariko access ukora ukoraga gahunda zose PR burya ni uzandika ni uyandika naye matanga fandoreste ariko endi shaka kwishyirwa na fandi oya oya urumva urewe urewe none ni ku urewe mu gendo mu ndi rwose urewe ni ku gasi urya kwifotoza ira endi wamubwiye narayimubwiye urewe ni afandi rwivanga ira endi koko ubwo yize ku ishuri ira endi rankoma arambara urewe urumva urewe ni umuntu abari kwisonga ni hejo ariko urebye uburyo kwandika endi urumva urumva ibyo bintu nabyo mvuse urumva endi ni bwo uburyo ibintu babiri ku murongo rwose amasaha ibintu byose 11 twasoza zambira gahunda yose uraza muri 245 nibibaho ibintu se mu bintu bitera kwandika itangazo ubuyobozi bwa APR Football Club baramenya ko imyitozo zatangira kuwa gatandatu saa 9 ishorongi abafana baremerewe cyangwa se nti bemerewe Mukanya twabaraga iminsi ibora kugira ngo akinwe Super Cup. Uva ngo nk'aya makipe ya APR na Rayon abakunzi bayo kugombye kubaze gahunda. Tuzatangira imyitozo izajya gutya na gutya harimo friendlies imikino y'igicuti izahuza amakipe nk'uwo ejo bona hoze abareyo bahoze bambwira ko KCCA ari izaza ko ari ishobora kuza kuri Rayon Day nabwo ni kuri Rayon Day. Nabo ntibabizi neza. Nabwo baracyadutinga. Nabwo baracyadutinga ibintu nyine ikintu cya communication sinzi zari Simba izakora pre-season muri Turikiya uri umufana wayo ukabuze ngo bazakina naye amakipe atatu cyane Turikiya aya matariki aya masaha hanije bya bizakubitana nawe agiye kwirangurira muri Turikiya ariko ubushobozi bw'abantu bafite communication mu nshingano muri ayo makipe nyi ntago mucidikanyaho ahubwo bakorana bate n'abayobozi ako nayo bashimira rero byibura ariko bashiremo bangabo ikibazo kiri muri paper wishyize hari akantu batangiye gukora muri ikibazo kiri ikibazo Tony Kabanda nawe aba yagerageje kamemo Tony no musinia ariko nyine ari amatangazo magufi magufi rebe ikintu kibitera abantu muri amakipe gituma adatangaza Tony ntabwo namurenganya neza Tony ko atikoresha